sabato nziza. Nongeye kugusuhuza nshuti muvandimwe, wowe wongeye kugirirwa amahirwe yo kuba muri ano masaha ugihumeka. Reka dufatanye dushime Imana yo idutije uyu mwuka wo gukoresha. Tuyishimire ubuntu bwayo butubanye natwe muri iyi si igoranye, isi yuzuye ingorane, isi harimo byinshi byaduhitana, ariko tukaba tukiriho. Ni ku bw'ubuntu bwayo, reka dufatanye gushima urukundo rwayo. Nongeye guha ikaze rero ku rubuga rw'ibyigisho TV, aho dutangiye ibyigisho bishyashya ndetse biramara igihe kirekire kiri hejuru y'umwaka, bitewe n'ukuntu igitabo kingana tugiye gutangira twigana. Reka ngusabe aho uri nanjye aho ndi, uzadufashe udushyire imbere y'Imana kugira ngo ubwo dutangiye icyigisho, kuva tugitangiye no kugera tugishoje, Mwuka Wera azabane natwe kandi agendere imitima bazacyumva cyose bose. Nta kindi cyigisho dutangiye rero, dutangiye igitabo cy'intambara ikomeye. Tugitangire ku rupapuro rwa mbere, tuzagigeza ku rupapuro rwacyo rwa nyuma, niba Imana ibishaka kidutije umwuka wayo. Ni ku Byigisho TV. Nge uzabagezaho igitabo cyose, ndi Danyeli Tuyishime, nzafatanya na Nihana Abayo Janvier. N'ubu tuvugana turi kumwe. Reka mbere yo kugira ibyo mvuga kuri igitabo, mbanze mpe Janvier ikaze adushyire imbere y'Imana, noneho tugiye kutuganira ku ntambara ikomeye. Yakoze kadusenge. Data Wera, Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe rirahambaye. Ni ukuri uri Imana ikomeye. Turagushimye kubw'uburinzi bukomeye bwabanye natwe, tukaba turi aha tugihumeka, izina ryawe rihimbazwe. Mana y'urukundo, tuje imbere yawe turi abanyabyaha, nta kintu muri twe kitangiritse. Turakwinginze ngo utubabe ibicumuro byacu, kandi usa n'ingingo zangiritse. Amen. Mana y'urukundo rero, tuje imbere yawe turakwiragije. Wavuze ko uzabana natwe kugeza ku mperuka y'isi. Ubwo tugiye gutangira kino gitabo cy'intambara ikomeye, imbaraga yawe iri mu aya magambo n'ubundi yiganze mu aya majwi arimo kuvuga. He kuvuga ibyacu, ahubwo ijambo ryawe nk'uko ryagiye rivugana n'abahanuzi kera, natwe ribe muri twebwe. Aba natwe muri byose, kandi ufashe umuntu wese uzakurikira kino cyigisho, kino gitabo, kugira ngo azabane nawe. Uzamurinde gukerensa, kandi uzamugenere ibimutunga kugeza ku iherezo rya byose. Amen. Abana natwe muri byose, kandi utwiyoborere ku bwa Yesu umucunguzi wacu. Amen. Murakoze. Janvier uranyemerera mbanze ngire amateka make mvuga kuri iyo gitabo cy'intambara ikomeye, mbere yuko ngire ibyo ngisomamo. Iki gitabo Intambara Ikomeye ni igitabo cyanditswe na mushiki wacu Elina Harmony, cyangwa uwo benshi bazi ku izina rya Elena G. White. Uyu ni umushiki wacu, ni mushiki wacu wagize ibonekerwa mpamya yuko ryavuye ku Mana, ibonekerwa mpamya ko ari Mwuka Wera yarimwohereje. Ibi mbihamya ku mpamvu ebyiri, kuko ibyo yavuze byose mu bitabo bye ntacyo yanyuranyijeho na Bibiliya. Niyo mpamvu muri iki gitabo ibintu tuzasangamo yerekanye urugamba ruri hagati y'ikiza n'ikibi, nk'uko rugaragara muri Bibiliya uhereye mu itangiriro kugeza mu byahishuwe. Iki gitabo Intambara Ikomeye nicyo gitabo yanditse cya mbere mu mwuka w'ubuhanuzi. Iyo tuvuze umwuka w'ubuhanuzi, ndabivuga mu ncamake, tuba tuvuze ibitabo bitanu yanditse. Ibitabo bitanu yanditse by'umwuka w'abantuzi bigaragaza neza Bibiliya. Ni ibitabo utazasanga mu gitekerezo cy'undi muntu, ahubwo bigaragaza mate, bisobanura neza Bibiliya. Ni ukuvuga ngo duhere ku gitabo cya mbere yanditse cy'Intambara Ikomeye, duhere ku gitabo cyabyeye ibindi bine bisigaye. Yanditse Intambara Ikomeye, abakurambere n'abahanuzi, abami n'abahanuzi, uwifuzwa ibihe byose, ibyahuye n'intumwa. Ibyo bitabo byose bisobanura Bibiliya neza, nta yandi makuru arimo atari muri Bibiliya. Byagiye bifata bya bintu tutumvaga byo muri Bibiliya, noneho bikabisobanura ku buryo burambuye, bigafata amategeko muri Bibiliya yanditse ku buryo bworoheje, byo bikayumvikanisha ku buryo busesuye. Nta yandi makuru yo hanze bivanze, nta yandi makuru. Ibi bitabo byakoze umurimo nk'uwo Yesu yakoze igihe yari mu kwisi. Yesu yavuze ngo sinaje gukuraho amategeko, ahubwo naje kuyakomeza. Ibitabo nabyo byatanze umucyo uruseho kubikwadusanganywe, ariko muri Bibiliya nta andi makuru y'ahandi bidufitiye. Intambara Ikomeye rero
nabwiye ko iyo gitabo cya mbere yanditse ndetse ibyo bitabo nabwiye bitanu by'umuko banuzi byose byari bifite izina intambara ikomeye noneho ayo mazina yandi akaza ari nka second ariko iyi zina bwaryo ni intambara ikomeye kuko byerekana intambara iri hagati y'ikiza n'ikibi intambara iri hagati y'umucyo n'umwijima byerekana intambara yahereye mu ijuru Satani yacumuraga kugeza irangiye kugeza ryari rero shuti muvandimwe intego y'ibi bintu tugiye kwiga impamvu dusa n'iki gitabo nuko igihe tugezemo n'iki gitabo kivuga ni ibintu bidatandukanye neza iki gitabo kizadufasha kugira ngo umuntu amenye icyo yakora mu gihe nk'iki ngiki igihe ibintu byose haba mu madini haba mu miryango haba kugite cy'umuntu gitike ibintu byose abona ko yabuze igisubizo tuzabona igisubizo kandi igisubizo si iki gitabo kizatangwa aho kizava ku mana amen ubwo tujye ku gitabo wishyire mu biganza by'Imana kandi wumve iyo audio ujye wongera uyumve ko ni igitabo kirekire cyane yewe ni ikigisho cyacyo kimwe ntwakirangiza umunsi umwe ahubwo bizagusaba kwitonda kujyana ingingo ku ngingo ikigisho cyose kigucitse ushaka kongera kugikurikira kuri channel yacu ya YouTube twarababwiye wandikamo ibyigisho TV ukandika umutwe w'ikigisho ushaka kwiga kiraza reka rero maze kwabwira amateka yabyo tukinje mu gitabo mwumve aho gihereye murumva ko ni bibiri ubwayo tugiye guhera ku ijambo ryacyo ryibanze ijambo ryacyo ryibanze ubwaryo nimuryumva muragikunda kurenza uko imibabwiye sinashobora gusobanura n'amagambo yanjye ubwiza bw'igitabo cyangwa imbaraga gifite ku magambo yanjye kuko ndi umunyantege nkeya nta n'ubuhanga ngira mu kuvuga ariko ubwo ngiye gusoma murumva ubuhanga bw'uwacyandikishije yuko atari umuja w'Imana ahubwo ari Imana ubwayo yacyandikiye reka ntangire mwumva amagambo bavuze mu ijambo ryibanze icyaha kitari cyabaho Adamu yashimishwaga no kugirana umubano usesuye n'umuremyi we mbere y'icyaha Adamu byaramushimishaga kuba imbere y'Imana ndetse ubwo bisobanuye ko nawe kuzabaho nyuma ye aba yakuzabyara twese kwe dufite amahirwe dufite n'ibyishimo byo kuba imbere y'Imana yo kugana n'Imana imbona nkubone kwe kuzavukira mu mwa Edeni kandi mu mwa Edeni Imana yahagenderaga buri gikaso aha ni imbere y'icyaha imbere y'icyaha ariko guhera igihe umuntu yitandukanyije n'Imana kubwo igicumuro ikiremwa muntu cyabuze ayo mahirwe atangaje kuva umuntu yacumura yirukanwa mu mwa Edeni kandi n'Imana yajya ibasanga cyane kaye bonye kwiga ibyisho by'ubuturo bwera mwaza kugukira mukagikurikira kubwira inama y'agakiza habonetse uburyo buhesha abaturage b'iyi si gukomeza kugira ikibahuza n'ijuru ariko nyuma yo gucumura n'ubwo bimeze gutyo nyuma yo gucumura habonetse inama y'agakiza twasubiye bishize ko ngo iyo nama y'agakiza ngo yaciye icyanzu yaciye akayira gato ya cyane ka kongera gutuma umuntu ajyana isano n'Imana yatinze ikiraro yatinze ikiraro kubwego ikiraro si umuhanda jambi ibwo rero ni hari ikiraro imodoka igare umuntu bose ko ikiraro baritonda ubwo ikiraro si umuhanda mbere kwa dufite umuhanda ugende wirukanka umuntu akabara nayo n'Imana wari umuhanda ariko nyuma yo gucumura dutakaza mu mahirwe ayo mahirwe Imana ngo ishyiraho ikiraro cyangwa icyanzu cyo kongera kuba twahura na yeko wumve ko ari ikiraro nyine ni ikiraro nakanzu nakanzu habonetse uburyo buhesha abaturage b'iyisi gukomeza kugira ikibahuza n'ijuru Imana yagiye ivugana n'abantu mu buryo bw'umwuka wera umucyo w'ijuru umurikira iyisi binyuze mu byahishuwe abagaragu bayo batoranijwe abantu b'Imana bavugaga ibyavuga ku Mana bashorewe na mwuka wera Imana yongeye no gukora undi murongo wo kugivuganira n'abantu mu mwuka wera mbere babonaga inkona baka nkuko tuganira hano kuko naho musi byo turimo turaganira umuntu yakora kundi nabo umubyeyi wacu damu akiri muri Edeni nuko byagendaga barasuhuzanyaga bakaganira bakaganira ibintu bikumvikana ariko bamaze gucumura ayo mahirwe arataka habone kundi murongo mwuka wera Imana itanga umurongo wo kuvugana n'abantu mu mwuka wayo binyuze mu mwuka wera akaba yavugana abantu binyuze muri uwo mwuka sinzi niba aha hantu nakomeza kuyango ni muri hari muhumvikana ubwo bivuze ngo kuba Imana yavuganye n'abantu mu mwuka wera n'andi mahirwe n'akantu gato Imana yari itanze aho ni amagambo ari mu rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 21 yego abantu b'Imana bavuganaga ibyavuga ku Mana bashoreye na mwuka wera mu gihe cy'ibinyejana 22 sorry mu gihe cy'ibinyejana 22 na 5 by'imyaka
sorry mu gihe kinyenye kimenyeje ni 2025 so nesomye nabe ubwo no mu gihe kinyenye 2025 urafata ibihumbi 2000 by'umubyabire w'umuzure wongera ibinyejana 5 byo kugira mu gihe cy'amose bire ibinyejana 2025 ibyabaye ku muntu nta nyandiko y'ibyahishuwe yariho no kuvuga ngo kuba kuri Adam kugeza mu gihe kibinyeje na 2025 nta nyandiko yariho nayo nta bibiliya nta ndirimbo babonaga makuru avuye ku mana direct nta gitabo byakoze ku muhanuzi umvundo urye bw'abantu byabagamo ababaga bigishijwe n'Imana baherekanyaga ubwo bwenge bwabo ku bandi babyeyi bakabwigisha abana babo mu bisekuruza byakurikiranye gutegua umusekuru yagendaga Imana Adamu yagombaga kwigisha urukundo rw'Imana abana byaye abana byaye bakarwigisha abana babyaye gutyo gutyo uruhererekane ibintu nabyo byabaye muri Afrika jambe nabyo byabaye muri Afrika igihe ntanyandiko zite zabaho nubwo buri Imana yagikwesha guherekanya amakuru hari ikintu cyantunguye ngeza ngaje jambe fata imyaka 2500 ku isi ntanyandiko iriho ntanyandiko ariko rero abantu bizera Imana cyane kandi biga ndagira ngo mbihuze n'ibingi tumaze igihe reka mbwe nk'urugero mu itorero ry'Adventist munsi wa 7 harimo ikintu ngo ibitabo byarahinduwe ngo harimo impuza amatorero impuza bibiliya jambi niba abantu barashe kwera n'Imana nta gitabo bafite bivuze ko hari n'abahanuzi b'ibinyoma hari n'abantu b'ibinyoma bari bahari ariko akaboneka bumvira Imana kandi akamurongo uyu munsi hari urwitwazo cy'uko kuba hari ibitabo bitavuga iby'Imana kubera ko Imana yandikishije ibitabo ntabwo yapfuye ntabwo Imana yaduhaye ibitabo ngo ibyandikishe ihita ipfa noneho ngo ibitabo biducange tubyine ibyo tubicange ahubwo Imana natwe mu mwuka wera n'igihe tubisabwe tubwira ngo uku ni ukuri uku si ukuri dore kandi ndi kumwe nawe kugeza ku mwaka wa 2025 imyaka 2500 abantu baherekanye amakuru mwese ntabwo yemo nababeshyaga bari barimo mwese tuvuye nk'urugero utekereza gute ko amakuru Kayini yahaga abana be ugendeye ku byakoze yari amakuru meza si ubwo yara makuru ariko abimana kuyakoneka abo kwa se tuvuka bubaha Imana kugenda kugera mu gihe cya Aburahamu nta gitabo gihari nta gitabo Aburahamu amenya ko ibingi bari bigirwa Imana amenya ko ingi ari Imana amenya utandukanye ibigirwa Imana n'ibigirwa Imana kandi magambo twa gutera imyeri ku bihunda mu rwose ngo ibintu ngo byari ivanze ngo ibintu reka mbabwire nushaka urwitwazo mvugira hangaha nk'induru dufite ibintu byinshi bitugoye kora kumara amasasi ku gihuru ngo turwane n'ibitari ibibazo kandi ibibazo bira byo rwana byo cyane ngo bitabo ngo byamaze guhinduka abantu babayeho nta bitabo kandi bumvira Imana barayumvira babana nawe muri ibyo byose imyaka 2500 irashira nta gitabo bahererekanya amakuru nta nyandiko kandi umuntu ushaka Imana wese akayibona washatse Imana ntiwayibona kuko igitabo cyahinduwe reka mvuge ikindi kintu kuko tugeze mu gihe cyo kwiga amateka muramuranyihangana nibanze ku itorero ry'Adventist munsi wa 7 kuko niho sengera ndi umubwiriza muri ryo hari ikindi kintu gikunda kuza na hane ndi kwabana makuru mabwa ngo ibitabo by'Adventist banditse ni ibingibi ndi bonsoma nta ibiriya banditse nta ndirimbo banditse kugeza uyu munsi abadivantisti nta capiro tugira rya bibiliya ngo ni ukuri bibiliya tuzigura ku itorero ry'abameto abitwa protestanti uyu munsi nibo bahinduye ibiliya nibo bamwibuka kubiza amateka bibiliya yahinduye mu gihe cy'abaruteri kiriya gihe abadivantisti bahita babaho abadivantisti babayeho mu mwaka w'1844 bibiliya ziriho kera ntabwo rero bayakwandika iri bibiliya yabo ahubwo dufatizo bibiliya bakomerejeho kuko ni ukuri bavandimwe nituramuka dusabye Imana ngo iduhishure urukundo rwayo tuzicuza igihe twarutaye turwana n'ibitabo byo kurwana tuzicuza igihe twataye ku bintu bitari ibyo kutaha umwanya reka nkomeze
kankomeze. Ababaga bigishwe n'Imana, none nimusoma, bahererekanye ubwo bwenge bwabo ku bandi, ababyeyi bakabwigisha abana babo mu bisekuruza byakurikiranye. Gutegura inyandiko y'amagambo byatangiye mu gihe cya Mose. Reba imyaka arishize. Yakobo yapfuye ntagita barasoma. Ba Isaka intwari zo kwizera, abantu batatu rwose bo kwizera bapfuye ntagita babona. Nta kintu barasoma. Ariko Imana barangana nabo. Aburahamu yigenye ntagita barabona. Kugeza igihe abana b'Isiraheli bagereye mu hehe muri Egiputa. Nowe yamaze imyaka 120 abwiriza. Abwiriza ntagita bari gusoma. Ntagita basomamo. Ariko ajyana ubutumwa bw'umwimerere. Bw'umwimerere. Nicyo cyatumye abantu barimbuka ntibihana kubera ko ntagito cye gihari. Oya. Reka mbabwire. Ikibazo dufite umunsi, ikibazo dufite umunyabyaha afite. Si inyandiko zanditswe nabi. Ikibazo umunyabyaha afite umunsi, si itorero asengeramo. Ikibazo umunyabyaha afite umunsi, si inyigisho yigishijwe. Kuko ari inyigisho. Abine neve badutsindishiza kuri neve bihanye ku ijambo rimwe ngo hasigaye iminsi 40 ijambo ridafite icyo kidafite. Batamubaje ngo ubisomye he ijambo rimwe barihanye. Twararebye cyo kimwe gishe mu migisho ngo ijambo ry'Imana rirakwegereye riri kureba ko riri mu mutima wawe hafi aho ku munwa ku mwenge bwawe. Imana yiteguye kuvuga n'umuntu wese uciye bugufagashyira amavi mu gitaka akayibaza ngo nkore iki mwami. Igihe cya Mose n'inyandiko zatangiriye ibyahishuwe n'Imana byandikwa mu gitabo cyera. Uwo murimo wakomeje utyo igihe kirekire cy'imyaka 1400 kuva kuri Mose umwanditsi w'ibyaremwe n'amategeko kugeza kuri Yohana umwanditsi w'ukuri kuruta byose ku butumwa bwiza. Mandi magambo yatubwira no imyaka ijambo ry'Imana ryanditswemo ni imyaka igihumbi magana ane niyo banditsemo bibiliya. Kuva Mose atangiye kwandika kugera kuri Yohana umuhishuzi wanditse ibya nyuma haciye imyaka 1400 bagenda bandika bakumva ikindi kintu cyantunguye ahangaha. Reba iyo myaka 1400 kuri isi nta muntu wayigize. Ni ukuvuga ngo abantu barandikaga bakapfa bakagenda abandi basigaye bandika ku buryo hagati ya Mose na Yohana harimo isekuru nashaka kubara. Ni byinshi. Umva ikintu cyantunguye ni ukuba nta n'umwe wanyuranyije n'undi muntu. Nawe ibyo banditse byose ni ibintu birajyanye. Ni ibintu iyo usomye mu itangiriro ryunganira ibyahishuwe birunganirana. Wasoma ubutumwa bwiza bwo kunganira kuba abantu baranditse mu myaka itandukanye imyaka 1000 no mu gihe gitandukanye batanaziranye bari ahantu hatandukanye ariko ibintu banditse bikaba bimwe. Aha naho byerekana ko Imana yiteguye kubana n'abantu kubera yinda kose abayo bazahoraho. Bibiliya yerekana ko yakomotse ku Mana nyamara yanditswe n'ibiganza by'abantu kandi mu nyandiko zitandukanye z'ibitabo byabo bitari bimwe yerekana imibereho y'abanditsi benshi. Iby'ukuri byahishuwe byose byahumetswe n'Imana ariko byasobanuwe mu magambo y'abantu Uhoraho yahumiye yamurikiye ibitekerezo n'imitima by'abagaragu be mu buryo bw'umwuka wera yabahaye inzozi iyerekwa n'ibimenyetso n'amashusho. Nuko abo bahishuriwe uko kuri bagaragaza ibyo bitekerezo mu mvugo ya kimuntu. Amategeko 10 yavuzwe n'Imana ubwayo kandi yanditswe n'ikiganza cyayo bwite na ni ayisumba byose ntabwo ari imvugo y'umuntu ariko bibiliya ni ukuri kuyanditswemo mu mvugo y'abantu yerekana ubufatanye bw'ubumana n'ubumuntu. Ubwo bumwe bwagaragaye mu mibereho ya Kristo wari umwana w'Imana akaba n'umwana w'umuntu. Ku bw'ibyo rero uko kuri kuvuga Bibiliya niko kuri kuvuga Kristo ko ijambo uwo yabaye umuntu abana natwe cyane. Yesu ni umwana w'Imana akaba n'umwana w'umuntu tubibona mu ijambo ry'Imana. Nyamara igihe Imana yerekaga amategeko yayo 10 byarahindukiye cyangwa turandika kandi twandika ibyiduhumekeye ni ukuvuga ngo ni ubufatanye. Hari ubufatanye bw'Imana n'ubumuntu. Imana ishaka ko Imana kuva yare madamu kuko Imana ari umuyobozi wa byose. Iremye Adamu iravuga ngo ibi byose ndemye ndakwegurira nawe ujye uyobora. Nubwo Adamu yabyanze Imana iracyatereta umuntu ngo bakorane. Mutekereza ko Imana yibwira inka zikandika zitari kwandika? Zitari kwandika.
iye bwiye mu byakandika ariko byakwandika ariko kuko hari urukundo ari kishaka umuntu hari ikintu hano bavuze hano barimo bavuzeho yego bavuze ko hari ubufatanye bwabaye bw'umana n'iki n'ubumuntu n'ukuvuga imana yakoreshaga umuntu umuntu nawe akandika mu bumuntu ariko noneho imana igeze ku mategeko yayo ntago umuntu yabyivanzemo yandikishije utagirwayo umuntu ntago urwo ruhande yari warurimo hano hari ikintu hari ikintu mbonye gikomeye jambe Imana ikunda umuntu cyane kandi yacyamushaka hari ndimo nibutse ko yatirimba kira ngo hari ijwi rihamagara ryo ngorera yuzuye ubuntu ni ibintu bisa buri ngwara hamagara n'urukundo ati wamabewe ngwino usange umungeri mwiza arahamagara ngwino vuba kuva mwiremwa kugeza n'uyu munsi imana yacyari guhamagara abantu ngo bafatanye bafatanye umuntu ni ikiremwa imana yifuza buri gihe ko abari gukorana ngwino tujye inama batubwiye ngo ibitabo bya bibiliya byanditswe mu bihe bitandukanye n'abantu b'uburyo butandukanye bakora imirimo itandukanye bafite ubuhanga n'imyumvire bya mwuka bitandukanye ibitabo byayo byerekana itandukaniro mu buhanga bw'inyandiko ndetse n'ibikubiyemo by'uburyo bwinshi butandukanye uburyo bwinshi bw'imvugo bwakoreshejwe n'abanditsi batandukanye kenshi ukuri kumwe kugasobanurwa n'umwanditsi mu buryo busobanutse kuruta uko undi yagusobanuye nuko rero nk'uko abo banditsi benshi bagiye basobanura ingingo imwe mu buryo butandukanye bishobora gutuma rimwe na rimwe umusomyi utitonze ngo yitegereze agere aho yibwira ko izo nyandiko zivuguruzanye bitewe n'ibintu ibibiliya yanditswemo igihe yanditswemo gitandukanye n'abantu batandukanye n'abantu batandukanye n'abafite ubwenge butandukanye umuntu ashobora gusoma akasanga iravuguruzanye ati utitonze udashishoza wawundi uca ku ruhande iyo usomye bibiliya amajyejuru ufata ibintu amajyejuru ukihana amajyejuru ariko witonze uwitonze ijambo kurindi yakumva icyo bayivuzemo yatwumve umusomyi utitonze ngo yitegereze ageraho yibwira ko izo nyandiko zivuguruzanye mu gihe umusomyi utekereza neza kandi ushyira mu gaciro azisuzumana ubwitonzi agasobanukirwa neza ko zuzuzanye kuva mu itangiriro rya byahishwe navuze ko umuntu yitonze asanga ntayivuguruziye nk'uko ukuri kwasobanuwe n'abanditsi batari bamwe kwerekanywe nanone mu miterere itandukanye umwanditsi umwe yumvaga ashishikajwe no kuvuga ibyimbitse ingingo iyi n'iyi yaba ihwanye n'ibyo yabonye cyangwa n'ubushobozi bwe cyangwa ibyo akunda undi akumva yavuga byimbitse indi ngingo ariko uwo ari we wese yayobowe n'umwuka wera yanditse icyo ahawe mu bitekerezo bye nizo mpamvu tubona itandukaniro mu nyandiko zabo ariko tugasangamo guhuza no kuzuzanya urabona nk'uyu munsi kadufite urugero uyu munsi hari abantu bazi ibyigisho byo kwirinda bya temperance byo gukomeye hari abandi bafite ibyigisho byo gusoma n'ubwo kwizera nabo babizi neza hari abandi bafite iby'ubuturo bwera iby'ubuturo bwera iby'amategeko hari abandi bazi iby'ubuhanuzi buri wese yandikaga rero agendeye ku mwuka uwiteka amuhaye twasomye amagambo ushyize mu butumwa ku basore tuvuga ngo ntabwo imana ukwiriye afata ubuntu bwabo bwose ngo ubushyire mu muntu umwe ahubwo ibusaranganya uko abantu bameze ngo igihe bahuye bahurize hamwe impano zabo ariko ikintu gikomeye ni uko izi mpano zose zuzuzanya agakiza ka muntu imana yashimishijwe no kugeza ukuri kwayo ku isi ikoresheje abantu kandi yo ubwayo mu buryo bw'umwuka wera ibashoboza gukora uwo murimo yayoboye ibitekerezo byabo gutoranya ibyo bagomba kuvuga no kwandika ubutunzi bukomeye bwanyujijwe mu miyoboro y'abantu buturutse mu ijuru nubwo bwanyujijwe mu mvugo ya kimuntu itandukanye ubutumwa bw'imana ubwayo umwana w'imana wese wizera abubona mu ikuzo ry'ubushobozi bw'imana yuzuye ubuntu n'ukuri imana yahereye abantu ubwenge bukenewe kubw'agakiza ko mu ijambo ryayo
ibyanditswe byera bikwiriye kwakirwa no kwitabwaho kuko bifite imbaraga idasanzwe ibyahishuwe nyakuri by'ubushake bwayo. Ibyanditswe byera ni inkingi fatizo y'imico ikwiye, bihishura amahame, bikigisha icyerekezo cy'uburyo n'imibereho. Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu kumwemeza iby'ibyaha bye, kumutunganya no kumutoza gukiranuka. Amen. Hano uko byagenda kose uko twabivuga kose ijambo ry'Imana ni ryo rufatiro rw'imico mbonera. Iyo ryizwe rikubahirizwa umuntu aratungana. Utagiye ku ishuri ntugire ikindi kintu ukora, ijambo ry'Imana ukarisoma akaryo wubahiriza ukarigendamo nk'ukakana nawe, ubu muhanga kuri yisi cyane. Ubu muhanga kuri iyi si rwose bagiye babahanga bose ba Yosefu turabazi, ba Danieli. Ibyanditswe byera ni urufatiro rw'imico mbonera, ni urufatiro rw'ubwenge. Yobu we ngo dore kubaho uwiteka ni ubwenge kandi kuva mu byaha nko kujijuka. Nta muntu abana Imana ngo abe umuswa Jean Vite, uwo munyabwenge. Nubwo Imana yeretse abantu ubushake bwayo ibinyujije mu ijambo ryayo, ntabwo yigeze ibona ko umurimo w'umwuka wera wo guhana natwe atuyobora udakenewe. Mu ijambo ry'Imana tugitangira twabivuze, nubwo Imana yaduhaye ntabwo ijambo ry'Imana risimbura umwuka we, umwuka wera ahubwo ni mpamvu yo kugira isomo umwuka wera twumvisha ukuri kose. Uwo mwuka naza azabumvisha ukuri kose. Iryo jambo ry'Imana dukwiye kurijyanamo n'umwuka wera. Ntabwo ijambo ry'Imana risimbura umwuka wera, ntabwo byakunda kuko umwuka wera niwe wundi watanze iryo jambo. Ntabwo rero wajya kuvuga ibinyanya n'iryo jambo. Nanone ngo kandi ntabwo umwuka wera simbura ijambo ry'Imana, nubwo ijambo ry'Imana simbura umwuka wera, nta nubwo umwuka wera simbura ijambo ry'Imana. Wera turabisanga mu nyandiko turabisoma. Ahubwo umwuka wera yasezeranywe n'umukiza ngo abumburire abagaragu b'ijambo rye ngo abamurikire kandi abafashe kuryitondera. Nuko rero ubwo ibyanditswe byera byahumetswe n'umwuka w'Imana, ntibishoboka ko inyigisho z'umwuka zinyuranye n'ijambo ry'Imana. Kuko tubisobanuye niba ibyanditswe byera ijambo ry'Imana, umwuka wera ari ijambo ryanditse, ntibishoboka ko ijambo ry'Imana rivuga iby'umwuka atemera, kandi ntibishoboka ko umwuka wera ayobora abantu kugira ijambo ry'Imana atemera. Nta wundi mucyo azana mucyo, bifatanye bibiri bijyanira hamwe byuzuzanya, hatarimo kwanaliza umwuka wera n'ijambo ry'Imana ni ibintu biri kumwe rwose. Umwuka ntiyatangiwe kugira ngo asimbure Bibiliya. Aha nasubiye ndahatinya Jean Pierre. Ntabwo umwuka yatangiye kugira ngo asimbure Bibiliya. Narabivuze kandi mbisubiremo. Igihe turimo twiga, turatubwira ikintu mu izina ryacu. Cyane. Umwuka ntabwo yatangiye kugira ngo asimbure iki? Bibiliya. Asimbure ijambo ryayo. Asimbure ijambo ry'Imana. Bavandimwe, tugeze mu gihe ushaka kugira ubugwari yagenderamo. Abugendere amazi ko ari ubugorye. Ushaka ukuri nawe akugendere amazi ko ari ukuri. Azi ko ari ukuri. Imana irimo itanga ukuri kose kugira ngo ibintu nize amagambo akomeye muri Matayo ngo kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigika mu isi yose. Iby'Imana bigomba kwigika mu isi yose ngo bibe ubuhamya. Ntabwo buzigika ngo abantu bihane, ntabwo ubutumwa bwiza bw'ubwami ngo ngo jambiye bwakire yihane. Ni ubuhamya ngo jambiye yamaze kumenya ukuri kose. Jambiye ukuri wamenye urakwakira cyangwa ntabwo ukwemera, kandi nta kizindiko kirimo. Iki jambo ry'Imana kwa ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami bukwiye kwigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo bameze amahanga yose. Umuntu wese amenye uko ijambo ry'Imana rivuga n'icyo umwuka bisobanura cyane, abyakire guhita cye cyangwa abyange. Ijambo ry'Imana ntirisimbura mwuka wera. Mwuka wera ntabwo asimbura ijambo ry'Imana, ahubwo ni ibintu bifatanye. Igihe kimwe kinyanyije n'ikindi habayeho gucangira. Wayobye. None Janvier, umaze iminsi wumva abantu ngo dukwiye gukoresha analyse ngo natwe ngo tugatekereza cyangwa mu bwenge. Aha ngaha ijambo ry'Imana bitwemerera ibintu. Oya. Ijambo ry'Imana rivuga ibintu bibiri biri direct, ntabwo rinyura ku ruhande ngo dukoreshe analyse ngo nonese ngo nangu byagenze gutya. Nagereranya Imana yashatse ko dukoresha kuko twari kubura hese ibyo gihe. Niba inyandiko zeze twizere. Aze twizere. Bamwe twafashe inzira twavuye mu matoro twarasotse, mu matoro yamaze kwandura ahumanye,
abandi twarete gutanga icya 10 ngo byaranze abandi gutura twarabyanze bega abandi abandi ngo namwuko kiri mu rusengero buri wese ayo akore binatekereje ko uramutumuje aho byanditse ngo se ngo ntabwo ibyo nyamuntu amaso ugira amaso yakwehehe ubwenge se buri hehe kuko ubwenge ni ukumva ijambo ry'Imana no kunyana mwigitegeka amen ntabwo umwuka waranye ni ijambo ry'Imana kandi ni ijambo ry'Imana ngo nyanya namwuka wera biro matanye nokombisomye muri ijambo ry'Imana ntabwo umwuka asimbura ijambo ry'Imana kuko ibyenzwe byera bisobanura neza ko ijambo ry'Imana ari ryo rugero n'inyigisho z'ubugingo bwacu ibyenzwe bya ngo ijambo ry'Imana ukora imeze ni uko nguko nyine ni kuryumvira nibwo tuba abantu igihe dutandukanye naryo tuba tubaye ikindi kintu intumwa Yohana yagize ati bakundwa ntimwizere imyuka yose ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku mana urugambere rwa Yohana kane murongo wa mbere urugambere rwa Yohana kane murongo wa mbere yavuye ku mana nuko mu ijambo rya byayo murebe imyuka murebe ibyo bintu mugerageze birimo biva mu ijambo ry'Imana mbese ibi bintu ndimo kwizera biri mu ijambo ry'Imana kubigerageza so kubitekereza kugenda cyane mu cyumba ngo ugiye gukora analyse yawe ahubwo rebe ibintu urimo aka kanya soma mu ijambo ry'Imana birimo gambe nagiye mfata abantu benshi ababwiriza bacu bakomeye cyane nababwira ngo ibyo muvuga mu bihamisha ijambo ry'Imana nanjye mbyizere ntago bongera kuvuga ikindi bavuga ibintu ndetse bakabivuga bari mu yonyewe kuvuga ubona bafite imbaraga ya mwuka wera ubona bavuga akababare n'uburakari ariko bwira ngo ibyo uvuze bihamisha ijambo ry'Imana hari akantu bigeze kujya tuvuga ngo ntiba biri mu ijambo ry'Imana niba biri mu ijambo ry'Imana ndabyize niba bitarimo si ibyanjye ujya kumva mwese ngo adventisti ngo bumvira isaha ko mu ijuru gusa mbese ijambo ry'Imana bihamisha ijambo ry'Imana yuko utumva isaha tuzajya mu ijuru ubwo iyo mvuze bityo mu adventisti aho hari leta yitakaje yeti sumva ko dufite ijuru ndagereka mabwira iki ngiki nzakigarukaho mu kiciro cy'imbere ntago kuko tugira imvugo jambiye tugira imvugo ngo itiki ngo nuko mbana amasabato yanjye ngo bikimenyetso cyanjye nabo ngo ubwo isabato ni ikimenyetso cy'Imana ngo hanyuma icyumweru ngo ni ikinyamaswa janvier kuva kuba vodua kugeza kuri ba ruteri maritini kugeza ku bantu bapfuye mu gihe cya 1944 harimo ba bita stockmani bari bapfuye isateri yavumburwa bose bari abana b'Imana kandi bafite ikimenyetso cy'Imana bafata bumvira isabato batari bayiruhuka none ni gute bizwa na Imana kandi batagira isabato abadivantisiti munasubiza kuko dukunda kwibwa cyane ngo nuko ngo mbahane amasaha yanjye ngo y'ikimenyetso cyane ngo namwe kuva ku gihe cy'abavodwa mwatwizeye inyandiko zera izi ngizi ndimo asoma kugeza ku gihe cy'ababure mu mirere hari apfuye ba rute bari barapfuye ba Yohana Wusi ba Krifu bega hari harapfuye abantu benshi ba Karuve ba Faravieri bose bari baragiye bapfa umucyo w'isabato tari waza uwo mucyo nta sato bararuhutse mu buzima bwawe hari ubwo nta kimeze cy'Imana bapfanye mukwiye kumenya ikimeze cy'Imana icyo ari cyo mukwiye kukimenya icyo ari cyo tukakigira no kukivuga ku magambo isabato ikwiye gusobanurwa icyo isobanuye neza ntabwo isabato ari ukwiye kurusengera ngo ufite ikimenyetso cy'Imana bikwiye gusobanuka ibi bintu impamvu mbivuze ni kugira ngo habeho kwiga ijambo ry'Imana nimushaka mujye mukabaza namwe mujye mu byanditswe mushake mujye mu byanditswe byandikiwe twebwe ngo bidufashe kandi bidusobanure ukuri kw'ijambo ryayo nimusange ego twe tubanye ngo ntimugahinyure imyuka ahubwo mugenzure yose ko avuye kuma yavuye kuma ni mu ijambo rya iri mu ijambo ryayo hari ibyo Yesaya nawe yavuze yego Yesaya nawe yaravuze ngo nimusange amategeko y'Imana n'ibiyihamya niba atavuga ibihwanye n'ibyo jambo nta museke uzabatambikira cyane Yesaya 8:20 uwo murimo w'umwuka wera wagiye ugawa cyane nabibeshya ko badakeneye kumurikirwa nawe hari abantu bumva ko umwuka nta kintu bamurikira ati ibintu biragaragara yewe ati ibintu biragaragara binasobanutse ati ariko nanjye ubundi ni iki kitagaragara ni iki utabona bajya babimbwira kuri telefone ni ibiki utabona biragaragara ntabwo ubona ko ibintu bigaragara
hano baravuze ngo uwo murimo w'umwuka wera wagiye ugawa cyane n'abibeshya ko badakeneye kumurikirwa nawe, bibwira ko batagikeneye kuyoborwa n'ijambo ry'Imana, bayoborwa n'imbaraga yindi, bibwira ko ari ijwi ry'Imana mu mutima. Sinzi ibintu byumva jambi, reka siremwe murongo wumve neza. Aho umuntu ashobora kuvuga ati ngewe icyo nzi Imana ati umuntu atagira ukuntu avugana n'Imana. Niba Imana muvugana ibinyanya n'ibindi mu ijambo ryayo, iyo siyo nizera muvugana, ntabwo ari ndi kwihisha muvugana. Ni ibikuri mu mutima, kuko ijambo ry'Imana mugaranze ngo kuko umutima w'umuntu urushije byose byushya gushukana. Ikasemera ijambo ngo uwo murimo w'umwuka wera wagiye ugawa cyane n'abibeshya ko badakeneye kumurikirwa nawe, bibwira ko batagikeneye kuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Umuntu akagera kumva ko ijambo ry'Imana ati se nagira aha ngaha bashyize ijambo ry'Imana ku ruhande. Rimwe nagiye kumva numva umuntu arambwiye ngo ndagengura cyane mu bintu ngo umwari azasitamina, biri mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ntirigira nabibwiye nshije ntabwo bigira expired date na update, uko ryari ejo n'uyu munsi niko riri, ntabwo uno munsi riryohera ngo ejo risharire. Kandi igihe cyose umuntu arigezemo mu gihe cye bimubera nk'uko ryemereye Mose mu gihe cya Mose. Yes, ubutumwa Mose se wayakumva icyo mu gihe cye, nibwo n'uyu munsi nyine kumva. Ntabwo ijambo ry'Imana ryari update mu nshuti imwe. Uwo murimo w'umwuka wera wagiye ugawa cyane n'abibeshya ko badakeneye kumurikirwa nawe, bibwira ko batagikeneye kuyoborwa n'ijambo ry'Imana ngo bayoborwa n'imbaraga yindi, bibwira ko ari ijwi ry'Imana mu mitima yabo. Ijwi ry'Imana kuyobora ibitari mu ijambo ry'Imana ryo ntaribaho. Ahantu muhatinde kumva ko ijwi ry'Imana rishobora kuba rivugana nawe kandi rivugana ibinyanya n'ijambo ry'Imana, uhiteho kumva ko ijwi ry'Imana rishobora kuba rivugana nawe n'ijambo ry'Imana. Mbese ryaba ari ijwi rihe? Ni iryandiryo. Ariko umwuka ubakoresha si umwuka w'Imana, abantu batigiza gutyo abayoborwa n'imbaraga y'iyo myuka ntibite ku byenge byera, nta handi baganisha hatari mu buyobe no mu buriganya no kurimbuka. Muvandimwe, wowe wicara ukumva ko ibintu ukwiye kugira ibyo uhindura bitewe n'igihe ugezemo, bitewe n'abo mubana, bitewe n'ibyo wagiriye, umenye ko si ku ijambo ry'Imana rivuga. Ni mu kaga ko muyobe kandi kajyana n'umuntu kurimbuka. Ni ku ijambo ry'Imana rimo rivuga. Nk'uko rero kwita kuri aya magambo. Hari ibintu twibwira mu mitima yacu. Yego rwose. Tukajyaho ngaho tugatitira. Tukavuga indimi zitandukanye. Yego. Yesaya 8:20 haravuga ngo nimusange amategeko y'Imana nibayahamya. Nibihamya. Nibatavuga ibihwanye n'iryo jambo, namuseke uzabatambikira. Nzi uzabatambikira. Jambo reka nagiye hepfo nijya ku musozo kuko ikintu cyakomeza. Yego. Kurimbuka. Ibyo bigambiriye guteza imbere imigambi y'umubi. Ubwo umurimo w'umwuka wera ufitiye itorero rya Kristo akamaro gakomeye, n'umwe mu migambi ya Satani ashingiye ku mafuti y'abakabye mu myizere ngo asebye uwo murimo wa mwuka wera, maze bitume abantu b'Imana batita kuri iyo soko y'imbaraga y'igitangaza y'umukiza wacu bwe. Hano barabyeruye yashyize amatorero kuko ibintu turimo tuvuga ko mu matorero aho wani bamwe baraza bakagera kwizera kure kurenze bagukabya mu kwizera bagahitana kwibintu byamaze kurangira, noneho akaboneka abona abandi b'imihango ikonje batabyumva b'abapagani mu itorero. Rero ngo Satani nawe ngo niwe ukora ibi bintu ngo abashe gushyira abantu mu kayubi. Umuntu ibaze ngo nkore iki nkore iki? Nimusange amategeko y'Imana ibihamya nibatavuganye n'iri jambo. Kandi Satani yu yego uyu Satani niwe n'ubundi ukitugendaho. Yego, wa mwuka uzatwumvisha ijambo ry'Imana, yeah. Wa mwuka udatandukanye n'ijambo ry'Imana arashaka noneho kuwusebya ngo mufate uko utari. Ndambika suza amagambo gatoya ngiye gusohorezaho. Hakurikijwe ijambo ry'Imana, umwuka wera yagombaga gukomeza umurimo we mu gihe cyose cyo kuvuga ubutumwa bwiza. Hakurikijwe ijambo ry'Imana, umwuka wera agomba gukomeza ubutumwa muri twebwe cyane mu myaka y'igihe imigabane yombi isezerano rya kera n'ishya yandikwaga
umwuka wera ntiyigeze areka kumurikira ibitekerezo by'abantu. Iyo migabane yombi yongeyeho n'ibyahishuwe byagombaga gushyirwa mu nyandiko zahumekwe n'Imana. Bibiliya ubwayo ivuga uko abantu mu buryo bwa mwuka wera bahawe ibihano, imiburo, inama, amabwiriza bifatanye n'isano y'ibyanditswe. Ivuga na none abahanuzi babayeho mu bihe bitandukanye, ariko ibyo bahanuye bikaba bitanditswe. Ni muri ubwo buryo nyuma y'uko ibyanditswe bishyirwa hamwe ari inyandiko zera, umwuka wera yari agikomeje umurimo we wo kumurikira buri kuburira no guhumuriza abana b'Imana. Ntabwo ibintu byose abahanuzi bavuze byanditswe zambiye. Niyo mpamvu umwuka wera ngo azakomeza kubigisha ukuri kose cyane. Cyakora nta gihe azaza agira ibyo anyanyagiye byo muri ino jambo. Nta umwuka azasanga avuga ngo ngo hari ngo abantu zate bahagira ngo gusambana byaje guhinduka, ntabwo bikiri icyaha. Ahubwo umwuka wera azatwumvisha ukuri kurenzeho. Ngira ngo ikijisho ndimo nagisoza Jean Bise, sinzi niba ari cyo wasoza ubwira abantu kugira ngo dusoze. Mbo nubundi turacyari ku umwuka wera. Yesu Kristo yabwiye abigishwa bati ariko umufasha ari we mwuka wera, uwo data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose. Uzabigisha byose, abibutse ibyo nababwiye byose. Uwo mwuka n'ukuri naza azabayobora mu kuri kose. Uvuze ngo na Yesu Kristo akiri hano ku isi hari ibyo atabwiye abigishwa, hari ibyo babwiye yari azi ko bazibagirwa. Uwo mwuka wera yari uboherereje natwe n'uyu mwuse aracyawutwoherereza kugira ngo atwibutse kandi atumenyeshe ibyo tutamenye kugira ngo tubimenye. Azadukuri kose. Mu yandi magambo dufite ijambo ry'Imana n'inyandiko. Ibi ntabwo bisigana. Mu ijambo ry'Imana turyiga twungukiramo ubwenge bwinshi. Natwinginga Imana buri wese arigire nyambere muri mwe. Uwagira ikibazo, uwagira inyunganizi yatwandikira kuri WhatsApp cyangwa kuri YouTube, twavuze ko ibyishyo biriho akatubaza. Mugire umugoroba mwiza kandi witeka abahire. Reka jambiye adusenge dusoza ikigisho. Dusenga Imana. Urakoze data mwiza, data wa twese uri mu ijuru, muremyi wa byose, wowe ushobora byose, izina ryawe rihimbazwe. Amen. Tugushimiye ko wemeye ko anamagambo atambuka kandi agaca mu matwi y'abana bawe. Uwiteka turakwinginze ngo umwuka wawe n'ubundi muziranenge akomeze akora umurimo. Amen. Twebwe tubikoze tuvuze nk'abantu, ariko data mwiza nta gushidikanya wadukoresheje. Nukuri n'ubundi komeza ukore kugira ngo anamagambo yawe ye kuba imfabusa. Amen. Iyi ni itangiriro y'igitabo cy'intambara ikomeye. Uwiteka mutanga bugingo, ubwo dutangiye duhe umwuka wawe muziranenge. Amen. Kugira ngo ubwo tugenda tujya imbere tuzabane nawe. Amen. Imbaraga ziva kuri wowe turaziraritse kugira ngo ziganze muri twebwe. Amen. Ngabana natwe muri byose kandi twiyoborere ku bwa Yesu Umucunguzi wacu. Urakoze. Amen. Amen.